reka ngiye mbabwiza ukuri ibyiri amaduka ya jihad ibyiri amaduka ya jihad byo bishobora kuba ukuri kuko jihad uburyo yasakuje uburyo ayipostinze uburyo yirahiriye avuga ngo arahamdurira nibiki byose wenda ngiyewe ikintu ntegereje ntababeshye ntegereje kubona carte jaune yayo ubundi ngahita nemera ariko nanone bikaba nanone bigiye guhumura abana bakora ibiganiro byo kuri za YouTube kubera ko abenshi bagenda n'utumoto abandi bakagenda n'amaguru hari ukuntu umwana batangiye kuzamuka ariko nanone burya reputation y'umuntu icika ari uko uri umustari ntacyo winjiza ukajya unagendesha ibirenge abantu birirwa bakubona ugenda uvumba ubuyoga ugira gute so jihad yewe nzi n'undi muntu urogerageje kuba yamuhereza amafaranga menshi cyane amubwira ngo bakorane jihad aramuhobagiza kugeza uwo nguwo n'umudamu cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamushukishije iriya modoka abarayimukubise maze kumukubita n'utundi duceri duke rwo kuba agura esanse umuhungu abavuye kuri yacu ntashatse kuvuga amazina ibyo ngibyo rwose byo ni ibintu nzi na jihad nawe ubwo arabizi nange ndumwe mu bantu bajyaga bamuhamagara nshaka kumurangira ibiraka byo kugira ngo bamuhereze rekitima ya miliyoni eshanu batangire kujya banamuhembera andi mafaranga ntashatse kuvuga amazina so ikintu kimwe cyanshimishije ni ukubona umuntu nka jihad wiyubakiye umunwa we agiye gutungwa n'umunwa we ariko nanone buriya abagomba none kwitwararika gatoya hari ibintu by'ibikora ajya avuga ugasanga yarengereye cyane agomba kwitwararikamo gake agakora ibishoboka byose akaregeza ikamba kuko hari igihe yashyokerwa nanone ukabona nyine baramureze uko ari ukuntu nanone umuntu atwika avuga ati ngewe bangejeje kuri ibi ngibi imodoka narayibonye noneho reka ntangire kujya breaking news nshyiremo n'amakabya nkuru kandi wacu mu Rwanda inkuru ushobora kuyivuga uko yakabaye udashyiramo utuntu tw'udukatalizeri udashyiramo utuntu tw'amakabya nkuru abenshi rero ntibajya babimenya niyo mpamvu wenda mwabonye wa munyamakuru nkundi neza Jean Paul yakoraga inkuru yashyiramo ibintu by'amakabya nkuru arimo n'amarangamutima n'ibindi bintu wavuga ngo yanye n'amashyari n'ibiki byose ugasanga nyine ageze aharengera icyo gihe ribuze kwita kwihamagarira icyo gihe ribira kuguhamagara rwose bakagukoramo akazi ukajya kumva ukumva ngo umaze kugera i Madrid muri Espagne naho ubundi rwose biriya kuremera umuntu imodoka ari n'undi umuhanzi ariko nanone ni umugabo uri talkative nanone wo kuri TikTok kuri Instagram wo mu Burundi bita Mr Champagne nawe nigeze kubona wamuremera imodoka ibi ngibi bihugu byagakwiye kuba nk'umuco noneho aba ba YouTube bacu bahora badushimisha buri munsi bahora batugezaho ibiganiro bituma turuhuka bahora batugeza update news tujye twihangana tubarime umuco wo kuremera abastari bacu tujye tuwige ni umuco mwiza ubwo rero twabonye wabimburiye jihad n'ubwenda ari kubw'inyungu ze nanone na company ni byiza cyane n'ubwo jihad kujya gufata ubuntu bw'ubukuru ahantu mu nkiko n'ahandi mu masoko n'ibyo byose agenda kuri za moto ari byari bibangamye cyane ariko se mama jihad n'umuntu wawe azabasha kuyitwara nabyo ni ibintu abantu bakomeza kwiba ese afite peribi ariko nyine ubwo ayifite nta kibazo niyo yajya ashaka umusara akamutwara bitandukanye no kuba yagenda nyine ari kuri za moto biratandukanye cyane rwose so uwabikoze nubwo aharanira inyungu ze yarakoze cyane kabisa gihe byanshimishije cyane yewe sinjya ngira ishyari cyangwa se wenda ngo mpinge umuntu wamaze kugera ku iterambere burya iterambere ry'undi ntirizigere rikubabaza iterambere rya jihad rwose ntihagire umuntu ribabaza ntihagire n'uwo ribangamira ahubwo ikibazo ni uko uraza gusanga abayicuba bose bagiye kwiremereza ngo bakeneye ngo za modoka ngo bakeneye ngo ibiki n'ibiki oya mukore cyane kugira ngo namwe mubone iyo modoka cyangwa se wenda n'ibindi hari n'ubwo ushobora guhabwa icugutu hari n'ubwo ushobora kuguhereza idingidi ntiwamenya icyo baguhereza gerageza gusukore cyane ku buryo nyine nawe wagera ku iterambere ariko mudashatse kuvuga ngo imodoka ntago ari ya jihad ngo mfite audio y'umuntu wambwiye ko imodoka ari sikamu jihad arimo aratwika gusa ibyo ntibikureba menya ngo imodoka jihad niwe uyigendamo empwe entre niwe mukore subscribe cyangwa mururire.